Noneho ndumva najujubye, Mana. Se ko bagiye nkaba nayakoresheje? Noneho mu kanya ndakoresha iki? Biriwe, biriwe. Menya ndamu. Yego, mwana wa. Uraho, mama? Uraho neza, muhungu wa. Uraho, uraho. Ariko hariho nigize nkubona nawe nkuzi uranzira. Oya da. Mwana wanjye, ni amahoro? Hey. Se mu nzira ko ndaho hari uwo mwahuye ye? Ibanyibye ibisheke. Ah, yo yo yo, bakugira urashaka ko bakorera iki se, Ndagira mwana ngo wanjye? ubingarurire. Urashaka kuhamenya se cyangwa urashaka kugira ngo Byaheze i Bugande, ndagira ngo ubingarurire. Ha, rero ubu ndi umuhanga, urabizi, ndi umuhanga. Urampereza 500,000 aho ngaho? Nayo mfitemo 100. Ntabwo 100 nahemera. Imirimo nkora iragoye, waharebye. Ibintu bindabikuyeho, mwana, agera ahantu, mwana, nanjye naheyo. Urampereza 300, 300. Iki? 300. 300. Tatu urayafite? Urayafite? Ari mu rugo. Tugiye kureba, tugiye kwandika amaze hejuru, turebe aka nikagera hariya uramenya yuko yatambitse, ko nikagaruka hano mu gikari uramenya ko akiri mu nzu, mwana wanjye. Yego. Ese tumusaze? Oya. Ntabwo ko tumusaze. Ndagira ngo umukubite ishoka. Oya, mwana wanjye, urashaka kwica utamubarira? Ukubite ishoka, ukubite ishoka. Mpinga. Aya ni amajeri. Mwana wa. Yego. Ufite umugore? Yarahukanye. Wazira abakurambere b'iwanyu, wazira abakurambere b'iwanyu. Uribwa na hinda gukinyabera, hinda kiranyabe, mwana wanjye, hinda gukinyabeye, mwana wanjye, ndakinyabeye. Se nta gatabi wanzaniye? Agatabi? Nta gatabi wanzaniye. Ndebe mu kibuniro. Aho mpereza. Kari kari mu mufuka, kajya kukareba mu mufuka. Ujya kureba, ugenda ubanguke. Uzagenda ejo. Oh no! Oh no! Njyewe nta kuntu banjenge hari abapfumu, reka nze ndabikemura. Wabaye icyo ushaka? Komera cyane. Amahoro, muzehe? Uraho? Ni ukuri kw'Imana. Wari ukomeye? Ndakomeye cyane. Mfite ibibazo birandemereye. Wabaye iki se? Wamfasha? Ikijyanye Bandiganyije inka za musaza, ndabigenza gute? Reka nkubwire ibanga rero. Ariko Ibanga, ntago ibanga nkubwire. Ha. Hariya hirya hari umukecuru. Wa wundi w'umupfumu? Umuhungu wanjye. Njye ndakijijwe. Reka nkubwire. Njye Umva nyine. ndakijijwe, Shaka uza ndakijijwe. nkubwire. Wihangane. Umva. Uriya mukecuru. Ariko arimo akantu. Uriya mukecuru nyine. Birakunda nyine. Ni ako kanya niho guhuha. None se dusenze bwo Inka ntibyakunda? zigaruka zose urebye neza. Harengaho n'indi imwe. Ntazazindi nyogokuru yansigiye ubona nzaziza. Nibyo. Tugende ungezeyo. Erega uriya ni na madamu wanjye. Kandi uriya urumva tujya dutangana ibitekerezo. Ariko si ubwo ntabwo bizangarukira. Amafaranga. Icyo tugereyo dore. Umva nyine. Amafaranga. By'amafaranga. 200 Inka urayitwaye. zagarutse, amafaranga araza. Inka. Inka. Ni zingahe mbere na mbere? Tugenda arazimenya, ndamenya ko ari umupfumu. Ninjye kora nabure wiwe. Simbizi, pfa kuba ndabona Tugende. inka zanjye. Uri tayari? Nizitaza ndamenya ko abantu b'iki gihe musigaye mudutunga, ndajya kwa mutwara. Ntabwo wibagire mu rugo usimbuke na tuzane kwebwe nabi n'ubuzima. Reka, ni amadegede nabwo nsigiye abana bagiye kurya. Amadegede nibyo turya. Uzi umuceri urawuzi niba uvuga amadegede? Iby'imiceri si iwacu bahoze bahaha imiceri. Bimeze gute se? Umaze iminsi wabuzera? Oya, ndahari, ntabwo Kugira ngo nari. hari umushuti wacu warwaye. Iyi ngo niba ngo yitwa ngo Kalisa, nawe se muri inshuti? Turi inshuti cyane, dukunda guhuza cyane. Noneho niwe ugiye? Yeah, niho ndi kujya, ahubwo nagira ngo umfashe.